murakoze neza nitwa Ntezeremye Jean Marie Vianney nkaba ndi diregiteri w'ikigo Haguruka Business Center. Iki kigo gishinzwe kwigisha abantu imyuga itandukanye, aho umunyarwanda wese ava akagera turamufasha, tumwigisha ibi bintu byose uko ubyumva bitandukanye. Tumwigisha gukora isabune y'amazi, isabune ikomeye, isabune ya shampoo, glycerine, amavuta ya gikotori, tumwigisha gukora sirage, tumwigisha gukora buje, twigisha gukora imigina y'ibihumyo ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Twigisha n'abantu, dufasha n'abantu ukuntu bahanga inganda nto zo mu ngo. Tubwiye ibintu byinshi mwigisha mufasha abantu, ibyo bintu mubigisha mu buhe buryo cyabisaba iki? Mu buryo tubigishamo cyangwa se icyo bisaba, reka duhere mu buryo tubigishamo icyo bisaba, reka ari cyo duheraho, kuko ntago wavuga icyo bisaba cyangwa se uburyo twigisha turavuga icyo bisaba. Hagati aho ngaho umunyeshuri wese uje atugana tumuha ubumenyi, tumwigisha aya masomo yose atandukanye uko wayumvise. Isomo rimwe bayigira 15,000, amasomo uko wayumvise ko ari 10 ni 56,000. Turabacumbikira tukanabagaburira, dufite amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Uvuze ko isomo rimwe ari 15,000 isomo rimwe, yose akaba 55,000. Yego. Ubwo ni amasomo angahe? Amasomo 10. Aho ngaho ndumva ariko nyine ubwo muba mwabashyiriyemo icyo bita nk'imiyaga ko abigiye hamwe turi muri promosiyo izamara iminsi 25. Turimo dufasha abantu, turabagaburira saa 6 nimugoroba, tubaha n'amacumbi ndetse ikiruta ibyo byose dufite n'amasertifika tubaha. Yego. Iyo basoje ubwo amasomo yabo? Iyo basoje amasomo yabo. Ese isomo ryanyu umuntu yaryiga mu gihe kingana iki? Mu gihe cy'iminsi 3 rwose umuntu aba ari umuhanga muri byo. Ubwo mu gihe cy'iminsi 3 umuntu ashobora kuba ati wenda numvishe mbishishikariye, reka mbasange mumfashe mu minsi 3 akabazi wenda gukora nk'isabune. Yego, mu minsi 3 ashobora kuba azi nk'amasomo ane atandukanye, azi kuyakora kandi neza. Ubona wenda mwatangiye ryari, wenda se igitekerezo cyavuye he, wenda mwaraza no kuduhana n'icyo mubona mumaze gufasha mwahaye ubwo bumenyi? Aho twatangiriye nakuriye mu gihugu cy'u Rwanda, igihe gitoya nza kujya mu gihugu cya Kenya, ubuzima bwaho mbona buranze ngaruka mu Rwanda. Ngeze mu Rwanda nanyuze ahantu hatandukanye, nsanga bari gukora amasabune, bakora amasabune nkabona bitandukanye n'ibyo nabonye muri Kenya. Nza kongera gutega nongeye guhaha ubumenyi muri Kenya. Ngezeyo ndabyiga neza ndabimenya, maze kubimenya nanjye numva ko buri munyarwanda wese ataba mu buzima nk'ubwo nabayemo mu icyo gihe. Hari n'igihe cyageraga umuntu akabura n'isabune. Yego. Ariko maze kumenya kuyikora ndavuga ati si ibyo kuyikora gusa, nzaza nigisha n'abantu bayimenye. Rero ndangije mwuko gufasha abantu batandukanye, nanjye ndaza mpita nshinga ikigo Haguruka Business Center. Nanjye nigisha abantu gukora isabune, mbigisha gukora imigina y'ibihumyo ndetse n'ibindi bitandukanye. Ikintu intego mfite muri njyewe, nshaka ko buri munyarwanda wese aho ava akagera namugeraho, ubumenyi tukabusangira. Nifuza kugera mu turere dutandukanye tugize uru Rwanda ndetse n'imirenge. Umuyobozi wese watwumva aho yaba aherereye hose, afite abantu nk'amatsinda runaka, turagenda tukabafasha tukabigishiriza mu matsinda. Yego. Wenda aho ngaho ugize uti turabafasha tukabigishiriza mu matsinda, ariko hari icyo byasabye, ni nacyo kibazo twahereyeho, uvuga n'agaciro k'amafaranga. Ni iki ndashaka kugira ngo wa muntu wumvishe ashishikariye kuba yakwiga gukora isabune cyangwa ikindi kintu, ariko akumva ikibazo cy'amafaranga, wenda ari mu cyiciro runaka kituma atabona ayo mafaranga, ni mu buhe buryo mumufasha? Abantu bari bitewe n'icyiciro umuntu arimo, ikiganiro twakoranye ubushize nakubwiye yuko nk'umuntu uri mu cyiciro cya mbere ntabwo yafashwa nk'umuntu uri mu cyiciro cya kabiri cyangwa se cya gatatu. Uyu muntu turamufasha, ariko ntabwo tumufasha kuntu agira make atanga kugira ngo nawe azaha agaciro ibyo yize. Yego. Ubwo we mu kintu abantu, ariko hari uwo wavuze ati amatsinda y'abantu
nk'abayobozi muvuganye hari uburyo mwavugana se ku buryo itsinda runaka mushobora kuryigisha ryo? amatsinda turayigisha cyane. Yego. Noneho wenda nakubaza nti hari ikibazo na nyine twavuze tuti abo mumaze gusohora cyangwa se kwigisha ibyo bintu biri kubafasha iki hano ku isoko ry'umurimo? Ku isoko ry'umurimo abantu batangiye gukora nk'abanyeshuri twigisha gukora imigina y'ibihumyo. Imigina yageze ku isoko, ibihumyo byageze ku isoko biracuruzwa. Amasabune nayo yageze ku isoko aracuruzwa. Ndetse uzanagenda henshi na henshi usanga isabune yitwa Isange, isabune y'amazi. Uzagenda ahantu henshi hatandukanye mu mujyi wa Kigali uyihasanga. Iyo nitwe tuyikora. Iyo ni produit yanyu? Yego. Ndetse usibye n'ibyo na Gikotoro zatangiye gusohoka. Hari abazikoze ariko batarabona ama etiquette cyangwa se amazina yabo bwite ko ngo basohore produit zabo zijye ahagaragara ku isoko ku buryo bwemewe n'amategeko. Yego. Wenda birumvikana ko uwo mwuga koko muri kuwutanga kandi umuntu uhawe ubwo bumenyi akajya ku isoko ry'umurimo mu Rwanda akabikora. None n'iki wabwira abantu wenda babumva yuko bigoye cyane gutangira akazi mu Rwanda, bigoye cyane ubuzima bw'iki gihe, hari ikintu uri kumva wamubumbura ku maso yakabona ko ari amahirwe adasanzwe afite uyu munsi? Okay, ni amahirwe adasanzwe ku munyarwanda wese ahava akagera. Ushobora kubibwira umuntu ntabashe kubyumva, ariko hagati aho ngaho umunyarwanda wese namushishikariza ko ahari atagomba kwitinya. Agomba gutinyuka agakora. Gukora ni kare, urabizi nawe. Kandi ikindi gukura amaboko mu mufuka tugatinyuka. Na perezida wacu aravuga ngo twiheshe agaciro. Kwihesha agaciro ntago ari ukwiguryamye mu nzu. Kwihesha agaciro ntago ari ukwitinya, ahubwo ni ugutera intambwe. Buriya nashimiye umukuru w'igihugu avuga ngo ashaho ikira kigega bita agaciro, ubukungu bw'abanyarwanda. Nanjye mu gihe gito ndabona kigezemo kubera yuko iterambere ndi kubona riri gusatira ko twahagarara mu cyo umubyeyi wacu yavuze. Yego. Yego. Ubwo wenda abatazi wenda aho mukorera, wenda n'ikindi kintu watubwira, mukorera hehe, babona bate, n'ibiki byose bisabwa kugira ngo dusoze? Aho dukorera Nyabugogo kuri Aprovia. Niho dukorera, niho twigishiriza abantu. Uburyo batubona kuri nimero kanze tuyibahe ni 079 40 Yego. 40 10 Yego. Atusubiremo 079 Yego. 40 Yego. 10 Yego. 13 Yego. Reka tubahe n'undi murongo baduhamagaraho. Reka tubahe undi murongo wa telefone baduhamagara 0788. Yego. Ubwo abadukurikiye nyine bawe bandika 0788 Yego. 12 Yego. 12 Okay, reka dusubire nibeshye iyi nimero 0788 22 12 75. Reka dusubiremo 0788 22 12 78. Iyo ni nimero yindi waduhamagaraho, aho waba uherereye hose turagufasha. Yego. Nta rindi jambo wenda wabwira abadukurikiye cyangwa abanyarwanda muri rusange? Abadukurikiye turi mu mpera y'ukwezi kwa mbere kwa Mutarama, kandi business yacu yitwa Haguruka. Ubwo rero ndibahaguruke dutaramane tugere kure, kuko icyo twifuza nuko buri munyarwanda wese aho ava akagera uyu mwaka wamubera umwaka w'ibyishimo. Uyu mwaka waba ari umwaka wo gukingurwa ku maso kugira ngo amenye aho umugisha we yarategereje igihe kirekire uri. Hari abantu bavuga ngo reka njye gusenga ngo Imana izampa umugisha. Umugisha wa mbere naje ndi nk'umugisha Imana yohereje mu bantu. Kuko Imana nivuze ngo nzakugirira neza. Yego. Ikabibwira wowe wagiye gusenga
ku musozi mu butayu za Kanyarire ndetse n'ahandi. yego Niyo mpamvu nanjye zampa ubwenge nkamenya gukora isabune ndetse n'ibyo bintu byose, nawe ubwenge izagira neza ikaguha ubwo bushobozi bw'ibihumbi 15 ukaza ukiga icyigisho kimwe ukajya ku isoko ry'umurimo ukajyanayo ya sabune, wamara kwijyanayo Imana ikagwa wamugisha. Niba wagiye gusenga bagutegeye ejo ukazagenda witegeye wamugisha uraza, cyangwa se ukagaburira urugo ugasanga mu rugo abana baraseka, mubyeyi yambaye neza. Kubera iki? Haguruka Business Center yaje ari igisubizo kuri buri munyarwanda wese.